ibintu birababaje bitewe n'agahinda n'abanyerondo ibi rero abanyerondo bakora kandi tubishyura buri kwezi ubu tugiye kugumuka nta gucyonyera kuno kubishyura kuko bagera baduhemukira bica abantu nk'ibi ngibi akabozo birababaje cyane leta igomba gushaka izindi ngamba z'aba bantu ibi byabaye mu museso kuri uyu wa kane aho uyu muturage avuga ko yatunguwe no kubona abanyerondo bamusohora basanzwe aba ngo bakamwishyuza amafaranga y'umutekano kandi yarishyuye akoresheje uburyo bwa telefone yakwereka message aba banyerondo ndetse n'ushinzwe kwishyuza irondo bari kumwe na Sedongo waka kagari ka Karuruma ibi bakanga kubyemera bakabitera utwatsi ari nayo ntandaro yo kuba batangiye kumukubita ngo nawe yatangira kubafotora kugira ngo agaragaze ko ari guhohoterwa bakamuviraho indi imwe ngo umwe mu banyerondo akamukubita umugeri wo mu ivi nibwo ingasire y'ivi yahise ihindukira agwa ubwampene mu muhanda rwagati aho twasanze arimo kuborogera ataka cyane kuko yaribwaga ni ukuvuga baraje mu gitondo saa kumi n'imwe bande nkera gutabara ndetse harimo nanuze na Sedo w'akagari ndetse n'ushinzwe kwishyuza amafaranga mu mudugudu y'umutekano baraza barambwira ati turashaka amafaranga y'umutekano ndavuga ngo amafaranga y'umutekano narayatanze dore n'ejo ejo kuri 25 barambwira bati byaba byiza ati niba mutabyemera reka nzane telefone mbereke njye ndagenda mu nzu nzana telefone mbereka SMS mberetse SMS nuze inkera gutora ziravuga ati oya nta kibazo ubwo twetse SMS ahubwo ngo dufashe uziyereke umuntu ushinzwe kwishyuza umudugudu by'amafaranga y'umutekano ari kumwe na Sedo w'akagari ndaza noneho ngeze ahangaha babwira nuze ushinzwe kwishyuza amafaranga y'umutekano Sedo mu kagari baramubwira ati dore uyu nguyu yatanze amafaranga y'umutekano ati dore na SMS ngiyi ndavuga na se dore avuga ngo ibyo ntabwo bitureba avuze ngo ibyo ntabwo bitureba ubwo ndavuga noneho se ni gute bitabareba kandi izi SMS ari ngiyi muyireba y'amafaranga y'umutekano ngo ya ngo ugomba kwishyura umutekano ndavuga ati nta kibazo ati noneho reka mureke njye kureba ibyangombwa aribwo mujye kunjyana ku kagari kandi mfite na SMS y'amafaranga y'umutekano ati mureke njye kureba ibyangombwa kugira ngo njye ku kagari mfite irangamuntu ndetse n'ibindi byangombwa n'ubundi noneho ubwo ngubwo ntuzi bahita baza banyitambika imbere baravuga ngo singenda bavuze ngo singenda ubwo bankubita ntuzi inkoni bankubise inkoni mu bitugu mpita mfata telefone yari mfite ya Tecno Camon CX ntangira gukamera gutya kugira ngo ndagaragaze ko ndi kuri hohoterwa kandi irimo na SMS y'amafaranga noneho bahita bayinyaka mu gihe bari kwinyaka tuyirwanira ibi yikubise hasi irameneka ikirahure imeneka mu kirahure mo hagati bahita bayifata ngo urakangisha kudufotora se ngo urakangisha kudufotora ngo kubera iki ubwo ngubwo haba harimo umwe mu bamonyera gutabara yari yambaye agashati kajya kumera nk'aka gisirikare n'ubundi inyuma abankubise ntuzi umugeri mo hano mu ivi rihita rihindukira muri babireba hano nyine mpita nikubita hasi telefone ye bayisigaranye ya Camon CX ubwo ndaguma ndataka kubera ko hari hagishyushye hari hataratangira kunjya none ubu ngubu ivi ryamaze guhindukira ubu ngubu nibwo ndi kuribwa cyane ngataka cyane nyine bagutwaye iki Tecno Camon CX abagukubise se hari abo wamenya amazina yabo nta mazina yabo nzi gusa nose Sedo ndetse n'ushinzwe kwishyuza umutekano mu mudugudu wa Rugoro barabazi kuko niba babazanye Sedo w'umudugudu w'akagari ntabwo nzi amazina yiwe wowe witwa Manakiza Jean Claude bagukubise nka sangahe hari
saa 12 abaturage babarebaga harimo n'umugabo bita Didier niyo telefone abitwara niwe twatuvanye mu gipango kimwe tubana mu gipango kimwe gusa hano hari n'abandi baturage bahari bahari babirebaga byose nyine icyifuzo cyawe ni iki icyifuzo cyanje ni ukubambariza niba umuntu kuko njye mfite ama SMS y'umutekano umutekano mushyira kuri 25 Ku ruhande rw'abaturage bashyize amajwi juru bavuga ko babajwe cyane n'ibyo bakomeje gukorerwa n'abanyerondo dore ko banabashyira mu majwi ko yaba ari bo bajura banashingiye kukuba telefone y'uyu bahondaguye bahise bayijyana Ibi rero abanyerondo bakora kandi tubishyura buri kwezi ubu tujye kugumuka nta gucunyira kuno kubishyura kuko bagera baduhemukira bica abantu nk'ibingibi akabozo birababaje cyane leta igomba gushaka izindi ngamba z'aba bantu Ese bamukubise bari Babakura ese tugomba kubashakisha ubwo komanda hari urumva agomba kudufasha arabishoboye urumva ariko ibintu binyaha gutabara saa 10 niba kwaza kwishyuza amafaranga urumva ari ibintu saa mu gitondo baje habona kandi abanyerondo ntabwo bize n'abantu bapfa gutoragura babaye ababoye n'iki byose ibyo bintu bishiremo ni imbobo kabisa ni imbobo baramufata umuntu ngo ni aze kumwirona urundi nta kintu azi ni umuntu wuzaga amasafuriya ahantu ibyo bintu ubishyiremo yari akabije reba nk'uyu mwana wagize gutya mbyutse numva umuntu arimo ararira ndazamuka mbaye nkigera hano nsanga arambaraye hano hasi ari kumwe n'abanyerondo abanyerondo bose baramukikije barimo kuvuga ngo ntago ngo ntabwo ari twebwe twamukubise ngo yikubise hasi ngo aravunika hano ho muri iki gipango cy'imiyenzi hari umukecuru uwo mukecuru wo yabirebaga aravuze ati nibo bamukubitiye hano baramukonyagura ubwo abanyerondo rero bahise bafata inzira bagenda babwirana bafata inzira bahita bagenda bamusiga aha ngaha ya nkaba nifuzaga ku cyifuzo cyanjye nk'umuturage utuye muri uyu mudugudu ko bariya abanyerondo bose babakuraho kuko n'abajura ni n'abagome nabicanye gusa bica abantu ntabwo nta mutekano baturindira ahubwo nabo kwica abantu kandi bakagenda baniba nk'ubu ngo bamutwaye smart telefone bayitwaye mu ruhe rwego nibyo nabonye mu busanzwe mu banyamute n'aba banyerondo aba banyerondo busanzwe basanzwe bagenda bahohotera abantu mu mayira abantu bakibwa ntitumenye ababibye ariko noneho bitewe n'ibyo tubonye muri iki gitondo biratugaragariza ko ari nabo batangira abantu mu mugoroba mu mayira bakabambura njye mbona nta mutekano wabo bafite ahubwo nabo kwica abantu no kwiba nta kindi abanyerondo gusa ikintu tubona ni uko bahohotera abaturage kandi ibi ni ibyo mubonye nibyo mubonye kandi noneho ibita ibyo bakora ntibigaragare ibingibi nanjye bibonye gutya ariko ntabwo ari byiza ubuyobozi bugomba kugira ngo bukurikire ibi bibazo by'aba bantu niyo aribo bashinzwe umutekano kandi bagahindukira bakawica ubwo se urumva abaturage rubanda rugufi ruri hehe kandi bavuga yuko ubuyobozi babwegereje abaturage none ubwo abo babwegereje nibo babwica ubwo ni ikibazo cya leta numva ari ikibazo cya leta yagikurikirana leta ibintu binyaha gutabara saa 10 niba kwaza kwishyuza amafaranga urumva ari ibintu saa mu gitondo baje habona abanyerondo ntabwo bize n'abantu bapfa gutoragura babaye ababoye n'iki byose ibyo bintu bishiremo ni imbobo kabisa ni imbobo ya nkaba nifuzaga ku cyifuzo cyanjye nk'umuturage utuye muri uyu mudugudu ko bariya abanyerondo bose babakuraho kuko n'abajura ni n'abagome nabicanye gusa bica abantu ntabwo nta mutekano baturindira ahubwo nabo kwica abantu kandi bakagenda baniba nk'ubu ngubu bamutwaye smart telefone bayitwaye mu ruhe rwego inzego z'umutekano zahise zihagera bwangu zirimo polisi uyu wakubiswe ndetse akavunwa n'ukuguru ajyanwa kwa muganga bwangu umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata ari kumwe n'izindi nzego z'umutekano ndetse n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bahita baza guhumuriza abaturage ku byabaye ariko natwe nyine turakomeza dukurikirana ayo makuru tumenye ukuntu byagenze kandi tugire n'ingamba dufata mwumve rwose ko mutekanye mwumve ko zaba inzego z'ubuyobozi zaba inzego z'umutekano zaba inkeragutabara icyo zibereyeho ntabwo ari ukubahungabanya murabyumva
icyo tubereyeho no kugira ngo tubahe serivisi nziza icyo tubereyeho no kugira ngo umuturage yumve atekanye murabyumva rero icyo tubijeje nuko tugiye kubikurikirana tukareba uburyo byagenze abari buze kugaragaraho amakosa n'ubundi bazayahanirwa kandi muzabimenya murabyumva rwose musubire mu mirimo yanyu nkuko musanzwe muyikora ntimwumve ko hari igikuba cyacitse uwakomerekejwe mwabibonye ko twamujyanye kwa muganga abaturage bashimye igikorwa cyakozwe n'ubuyobozi bwo kuza kubahumuriza ariko basaba ko aba banyerondo bakagombye gukurikiranwa bwangu turishimye cyane kubona tubonye ubuyobozi nabwo bwahungabanye bukaza bukareba iki kibazo cy'abaturage turishimye cyane kabisa turananezerewe baragomba guhanwa bihanukiriye leta igafashamo ingamba zo gushyiramo abanyerondo bafite ibyo bakora nta kuntu umuntu azava mu kazi k'ububoyi ngo aze ngo ni umunyerondo nibo bajura icyo kintu rwose leta igomba gushyiramo ingamba urakoze cyane ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu muri aka kagari ka Karuruma urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwari bwatangiye igikorwa cy'iperereza kugira ngo abagize uruhare mu ikubitwa ry'uyu muturage babe babiryozwa BTN TV mu murenge wa gatatu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.